kuko mubiruzi ukumwe ntimuratangira guseka tuguhaye ikaze asandi cyane tangira wibwira dukurikiye nkuko mubireba turabanje kubashimira Muzige TV kuduhostinga cyangwa se kudutumira ku kinyamakuru cyanyu njyewe ni Munezero Gaston Irunga ariko nanone ku mazina akazi ya yandi Ludovico Mugabo Gito Therese wa Yesu nagira ngo mwamumenye Ludovico ni muntu ki ku bantu bashaka kumenya byimbitse Ludovico sinzi Ludovico wari wambaje kuko sizi na nisangije ariko nanone kandi njewe rifite umwihariko kuko mvuze wowe Ludovico Mugabo Gito ese kubera ko wahisemo Mugabo Gito ni ukubwira ngo nirehereza abagabo bazite kugira ngo bazare kuba Gito ya Theresia cyangwa se Gaston ni umukinnyi wa filime w'amafilime cyangwa aba umuyimusi mu makwe ama baby shower ama anniversaire n'ibindi birori byose bitari ibirozi hanyuma rero nkongera nkaba umuntu usanzwe nkaba umukristo akandi kazi nkora naka tumaze gupunguka gino baratugabanyije ariko iranagiraga twinshi ya uwo niwe muramwumvishije uwo ariwe anyway kanguye congratulations kubera yuko ejo wakoze ibintu byiza cyane wayoboye ikiganiro neza cyane ibintu biraryoha cyane gusa nuko umwanya wabaye muto nijoro ariko ibintu wabikoze neza asani nkuko abivuze ni Therese wese turi kumwe nawe nkuko abivuze afite imirimo myinshi akora kuri we ufite ubukwe event iyo ariyo yose ari hano tubwire ngo hano twagiye muri Afurika ari hano muri Amerika ari ino none ga iyo tugeze muri Sama haba ariho imanza nyinshi zitandukanye turaza gupiningaho nimero yiwe abamukeneye mu mwandikire umuhereza akazi arashoboye hanyuma rero tugarutse tugusanze hano muri Kentucky muri Louvo ese iriya Louvo byagenze tuvuga ngo ushimangire kare kantu ngo Louvo karanejeje bambwiye ko nimara ya acronyms cyangwa se abbreviation Louvo ni Louvo niko bayiyabureje numva akavugitse neza ndavuga ngo ni Louvo mbese ko kutavuze ngo Louvo birangirira aho ngaho nyine akantu keza ka repeatinga mu muntu numvaga ni aka repeatinga cyangwa ni agasubiramo inshuro nyinshi tugusanze Kentucky Kentucky twabonye amafulagi atambuka uyu ariho ndi twa ku bantu badukurikiye hari bamwe batamenye ibyo ari byo wadusigurira ibyo ari byo ya iriya fulaya niyo yatumye ndi hano kuko nitabiriye icyari gitumye na ndi kuri iriya fulaya nicyo cya icyo gitumye ndi hano twari muri Banyamurenge convention muziko yabereye hano kandi dushimira abayiteguye Mahoro Peace Association dushimira n'abayitabiriye n'icyizere batubwire kugira ngo tuze gufatikanya mu buryo bwo kwimusinga ubwa bundi nyine mpaye mbabwira nzankora basobanukiwe banahabwa yuko banaramenya yuko nzambikora bamenya ko uri hano bahita banaguhamagara ko ndi hano barampamagara banyegereza kandi nawe umaze kunshimira ngo nabikoze wabikoze nari mpari nijoro wabikoze neza cyane si kwa nguvu si kwa siraha bali ni kwa neema ya Mungu yego wow byiza cyane ubu niwe Therese wa Yesu twabazanye hanga kuko twababwiye tubazanira ibiganiro byiza byubaka sosiyete by'ukuri uyu muntu ni umuntu munini cyane ku bantu bamukurikira anyway mu following afite ibikorwa byiza cyane arimo gukora hari n'ikindi kintu agiye kubabwira ubu nyine mbere yuko nkomeza ibindi banza ubabwire icyo uduhishiye mwabonye abazakurikira nawe ndari babitarana ba uploaded mwabonye yuko hari ama t-shirt nazanye yanditse ngo turino iyo ni new content cyangwa se ni brand yindi shaka kugira ngo nkoreshe yego nkakura navuze Ludovico Mugabo Gito yego ni movie yego inzira y'inzitane ni movie yego n'izindi nagiye nkora noneho nzakora iyitwa ngo turino ariko tuzota turino ubwo impamvu z'abariri turino impamvu z'Imana turino pwe ukagenda turino irimo ibintu byinshi ikubiyemo ibintu byinshi nawe uriyo uzokora iyawe jewe ndino uzokora ibyanjye ariko ufatikanyije twese nziza cyane iyo project iri hanze cyangwa na matishat yonyine na matishat gusa nagize ngo mbanze nyibwira abantu kuko nyirimo hanyuma izahano biragoye zano biragoye kubera bigoye ariko birashoboka izo t-shirt abo zikenera abo zibona gute bompamagara uhita zibaha kabisa imwe iragura idolari 10 amafaranga make cyane yego idolari 10
Shuti mudukurikiye murabizi ntago muzamo dutenguha reka mbasabe kugira ngo duteze muvandimwe imbere ni byiza yuko umuntu atera imbere hari ico na wakoze kuko nkuza kwivuga biratangaje kuvuga umuntu atera imbere ntaco wigeze ukora kandi wowe ushobora kugikora ni byiza ko twese dufatikanya tugatezanya imbere tukiraho nga kubishanya na movie kuko abantu benshi niho bari bakuze cyane kandi movie ukina neza umazigi kuva ngo urumu legend hari papa legend na urumu legend Urumu legend magambo yeah ubu nyine kuri movie niki urimo kudutegurira kuri ubu nyine kuri movie ya urabona ndacyari mu kibanza gisha ariko uko ngenda ntera imbere cyangwa nturino niko ngenda amenya abantu niko ngenda amenya ibyaho ama location ibisabwa naje mboko woko ndakeneye ibikoresho yego keneye aho gukorera urumva birasaba kwipanga ariko mfite movie nanditse yitwa ngo inzirigoye cyangwa inzira y'umusaraba iyo movie zaba ari nziza yego harindi nayo natangiye kwandika nzayibabwira sindayibonera izina ariko ama ide arimo kuza ariko ushingiye ku buzima bw'abatuye hano kutubasimburanwa bamwe basigara n'abana ni byiza kurera nishifunda abantu bose twanze kwiga education neza none twabaye abarezi b'abana niko bimeze niyo system nibwo buzima bwa ariko turebe se si ukubikiritika ahubwo ni ukubizankuraje nyine turebe bigira akahe kamaro bigira iki nkagira ikindi kintu muri sama nzakora n'abana bato kontenti y'abana bato yego hari umuntu wanyemereye ko azampa azantera inkunga ahashoboka hari ibyo nzogenda nkorana n'abana bato zobasaba ababyeyi bitewe na state nkorana n'abana yego abana batoya guhera ku myaka 12 ukagera ku myaka 5 wow nziza cyane tukiri kuri iyo filime wari uvuze kuko ubushize nigeze kuzumvaho kandi uyikomozaho iyo ngiyo izaba available ryari sinovuga kubera hari aho iyo nakomojeho ni filime nasize twasize dukinye yego yagiye hanze ariko kubera nyine impamvu zo kutaba narayisizeho uwaye editingaga yayishoje mpitamo kuyishyira kuri cyano ya budara umwira wanje ndanamusuhuje isake filime abakurikira hano muzamunyarukiraho namukandeho narayimuhaye kugira ngo kuko twaranayikinanye abantu bayisange hariya kuko ibyo dukina si cyane ngo umuntu ngo agire ngo amavyuze jewe si konza nkine ni meza pe ariko why not ntayihundi kugira ngo ubutumwa nagenye muri iyo filime ureke gutinda abantu babubonere nawe uyisabye cyangwa twumvikanye nawe wigacyaho undi wenda necessary nicyo abantu bumva ibindi biza nyuma waba byiza cyane hanyuma rero nk'uko twabivuze tubonye kandi kubasaba bwa nyuma reka mbivuge gutyo uyu muntu wacu ni umuntu ukunzwe cyane kandi abantu benshi baramukeneye mu manza zitandukanye kuko ni umuntu ubikora neza ni umuntu uri professional ni byiza yuko turaza kongera dushyireho nimero yiwe mumuvugishe kubera yuko nabonye already hariho abamufashe tukuva yageze hano Kentucky hari abantu benshi bamaze kumufata rero nawe gira vuba ihute gira umfate nawe ube mu ba mbere hanyuma ikindi washaka kutumiriza akantu gatoya muri filime wakoze akantu kagiye gasirikira mu bantu n'utuntu tumeze nka short movie na comedy harako hari umunsi umwe tuba tugiye gukina movie ya Yesu ya Petero ukuntu yatoye yaragiye Petero ni nkaho yagiraga indambi simbihamya neza ariko ni nkaho yakundaga kurya ndasuhuza na wa mugore uzi ukina hayajya nashatse nimero ze ndazibura muzazishakira namukunda cyane nubwo abantu bamutera amabuye urumva zahereye kuri ba Petero kurya noneho bari kugenda na Yesu je nari Yesu abudaranda ubanza yari nka Yuda oya yari wa muntu Yesu yakuyemo amapepo kanyamukwego yari Petero yari Petero oya no wari Petero ni mbazi birego kanyamukwego yari ni nka Yohana gutyo kuko ari kwa mwanafunzi mpendwa wa Yesu hanyuma icyo gihe hanzamo agatekerezo mbere tutarakina kwa kundi mwa muri behind scene yego hanzamo agatekerezo ati ako kantu niko abantu benshi
nageze mu Rwanda barakambwira abantu bazo bakanyohereza iyo bigeze ku ID gira gatekerezo niba kukuntu tuba mu Rwanda twagaza tuja guhunira iyo kandi bwo tibaza baza guhuna pasaka cyangwa pasaka cyangwa no duhura ndababwira ati mwambara amakanzu barayambara ndabwiye mukore gukiwe na kanyamukwego na mpazi birego mugende muturuke hari nk'abaje guhuna naje ndishe nari mfite agapake kifu abantu bazagira ngo ni korowani kuko akagiye gusura ngo korowani yego duhure ndababwira Abahalabali noneho kuko hari abantu bari biyoberanyije baravuga kanyamukwego ngo raidi raidi mbaraha amavuga ngo natwe turaba isilamu undi aramuvuga ngo ku nguku yafite na kanefu iyo tugirira nabi ndabakangaga bama biruka ngo biruke ndabatonganya ati halemala hindi sholama ngo ngaruke ndavuga ngo ndabakanze arayihunye ngo nona bamwambure niba bimwe bazonyica Wow! Ubu niba turi kumwe yego niyo mpamvu twavuga ngo event iyo ariyo yose habe niyo yoba baby shower noza kemusinga aho timwumva habe nibiriyo ibaze urimo guseka uri kureba kuri kamera ibaze ga bamutumiye biriyo sinoza gusetsa noza kwifatakanya n'abari mu kababaro ariko hari ukuntu umuntu ayobora imihango y'ikiriyo hanyuma ikindi hari bagenzi bawe basigaye sinzi ubutumwa bagenda nimba basuhuza se nabasuhuza mbere kuri AI TV ndasuhuza Mind ndasuhuza Bonfils Gapangwa wa BMC ndasuhuza Abdara nako ndaramusa Abdara umwira wanje Isaac Filme ndarusaku comedian na Nyakinshasa mwene mama nyiramujereti nawe muza mukandaho nyabuna nyiramujereti nije wari mu reka kubera ko se yakoze interview papa w'umubyara ni pasteur avuga ukuntu kera bari baseraza ariko yakishije aravuga indirimbo barimba ngo nyiramujereti w'amabera atandatu uwo mwana araza mujigitiri kibutura warangiturana aragisazana gusenga yumva nyasamana noneho tuja gukina filime akanyamukwega iyo ngiyo mu byaro kure ashika turavuga ati iso nuriya iso ni wawundi wavuze nyamujereti noneho kuva no niwe nyamujereti yamarifata niwe wamwisigaye ngiriya zinatuzi nyamujereti tiyoreka sinzi ngira inkozo nzayita abantu amazi ubu nawe ni uguhimba gushya icyuya kikaza kumenya ngahimbaga nanone ga twahuye ngahimba ko barabibona oya wewe uri umunyamakuru sinwa gushomboroza ok ziza cyane ok kuva ugere muri amerika ni izihe challenge wahuye nazo challenge ya mbere nawe nayo ariko ndayishobora ni ugufatira umuntu urubwingo wahushuka uyu ngo muri supermarket ukamufata ubwigu undi uri inyuma agatambu ndimukwirirwa dufashe baro bakamenya ngo thank you very important yeze na nandi ngano uri muri parking ubwira ngo baramwe ngo rurarubira ururekwerwa kubita umuntu ni ibintu bitoko aho gihose uzabiri gufata ubworohero iyo ngiye kuri za nzugi hari zimwe zikinga uruhageze ziri sensitive ni sensitive ni automatic ariko zira sensing umubiri yeah none hari izindi zukurura gushya none unabona umuntu araje nkamandi umufatira amaye wanjye rutamushuka ariko naje barumfatiye baramwe ngo nzovuga ngo thank you ntagushwa gusa ntagupfa kubera iyo niyo challenge yonyine wahuye nayo siyo yonyine ni nyinshi indi nageze hano iriya Wisconsin mu mbeho nageze nkayura iminwa ikamitwa kayura inzu baza bashusha nkakubye kumutsima bagakonjesha akakujya ku icyayi inzu bakayikonjesha ibintu zino ni byiza ariko kuraza wamenyera si ukumenya nakoze igitanga iyo ni mu kuviriya nkaza luvo ariko nyemerera wongere ugasubiremo luvo kujya nyine bakavuze tuvuye ku ikanisa Louisville ko ndumva mu nda bitameze neza sinzi ko nubishobora ariko ni luvo ni luvo asandi cyane hanyuma isafari yawe yo kuzugaho urukano zageze gute ikintu kirekire tutovamo abandi bakwamo indege kwa minsi indege yo gusinokore sinzi ok si ni ukugora ngo uzuziriya ni amakuru novuga gusa no gutera intambwe nkagera harakurura kameramen mfata umwanya muremure ariko isafari yanjye irimo amacyarengi irimo amashimwe y'imana hari abantu batibukiye mu nyanja
mbese ni nka yandirimbo uzogende ufate yandirimbo ivuga ngo babonye inyanja icikamo icyo tutabonye ni inkingi y'umuriro twari ikintu bita hamburugere ibyazo ni bitugera hamburugere ni ko ndavuga mu kinyamegizike ni hamburger hamburger niyo bazayita hamburugere mbese isafari numva wayijemo ariko uzamenye ikinyamegizike je ndi adapta meze nk'uko kwa computer cyangwa kwibifasha ibifashe n'ibyo zujyama mu kakera bikaba biraye ariko sinakimenye cyane ariko narayina nagikunda baza bita migration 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 cyangwa abagwe mu mwicare abaho 50 noneho bakavuga ngo baduhamagaraga ngo hajya inshuti bayita ngo ni kera bitangiye kunyibagira baba bavugaga ngo amigo, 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 50, 50, 4, 4, 50, la muchacha. La muchacha, ya. La muchacha, la hizi. Ni kitu kibi. La muchacha ni kitu kibi. Nuko mzumva babivuga. Tuka bivuga, ya. La muchacha, ya. Ikintu impamvu mbikubaje ni kubera yuko isafari yawe harimo challenge nyinshi, harimo ibibazo byinshi, ariko n'isafari yari isengeje. Nasuhuza abo twazanye, Imana ibamugisha kandi muzamwibuka kwishima. Ntimukareke gushima ya Mana ya hahandi. Imana irakomeye. Yego. Ni safari yari ibikomeye cyane gusa ikintu nayibonyemo nuko yari isengeye kandi twagiye kuri rya jambo rivuga ngo n'ibikomeye izabyoroshe kandi n'ibyoroshe izabikomeza abanyantege wow tugana ku musozo wacu rero ya ducishije akantu gatoya kugira ngo abakunzi bacu bongere kandi iyo bagari nko kuririmba ngo ndirimbe naho filime gataho yivuga Ari utuntu twitwaga twamamara nka kuwavuze kari ya tiraidi kari ukaze cyane ukaza kanagenda gakagaruka kuko abasilamu bagiye gufutura bagiye mu iraidi yajya ni mu mwezi wa Ramazani naho ibindi se nibivuga kanyagwa ni ukuvuga ngo filime sinomenya gukina filime ndi kuri live usize nka ko ngako nakubwiye sinzi kuririmba nigeze kuririmba indirimbo ya mbonyi na mayikura kuri YouTube barayizi ariko aya makuru ntuyafate ntiyujuje ubuziranenge aho tuwafate ako karagare iyo mvuze amakuru ndahagazeho neza ni uko uzuvuga ndavuga ngo tuwafate akantu ntagakira ntavuga gake keka ngakina ariko urumvaga ntabwo nokina hano gusa babumva ibingibi bategerereze kuri kamera nkuko nari mbivuze tuzi ku musozo sinzi nimba ari ijambo waba ufite riri ku mutima nashobora kukubaza byinshi ariko nzasiguye umwanya kugira ngo umutumirwa abe yavuye kiri ku mutima kuko sinakubariza ibiri ku mutima zose ko simba mbizi ibindi ku mutima ni byinshi byaragiye birihomeka birumvishije ndavuga bike ndashimira abo twabanyiriye muri Afurika kandi mbasabira ku Mana ubudasiba Imana igira neza nabizobagire neza ndashimira abantu nakoze interview kuri IITV igihe basenye inzu abantu banditse ku komantere ndagenda ndazifata ndavuga ngo wa Mana we sinsenze niba uri mu ijuru uzawumva wabaye gute soma izi mesaje abantu babanyifuje uzirebe abantu banyifurije neza nabo abo bantu bose bakoze komantere ariya kwawe ayi ibyo mwanyifurije ni kubikozaho imitwe y'intoki ya Mana iri kumpoza amarira turi kumwe nayo izo mwasenge Imana ibahe umugisha n'abandi bose nasize bari muri indasitiri nije wari ukuriye media house yo muri Kenya mukomere kandi nabonye mwaragumye kuba abagabo kandi iyo umuntu umwe kiongoza agiye hazamukunda nari nungirijwe na Mendi Mind cyangwa se Byamungu Etienne namusuhuza cyane nanone ndashimira abanyakire hano mwebwe n'andima TV umurage n'andima TV ya hano n'abantu basanzwe nabonye abantu banyishimiye Mana we umugisha niba atari ubujyajya ariko nta bantu bubwira ubujyajya mu ikanisa bavuze kuva washika hafu uwahagarikiye yavuze ngo mba mu mitima y'abantu cyane Mana we kuva umunsi uja kuri fly babona fly ngo uzobuhari bariya bose babonye kuriya bari baje kureba wa Mana ndabakunda abantu bo muri Amerika ndabakunda amen ndabakunda nta faranga mu mpaye ndabakunda
Imana ibamugisha mukomeze mu nkunde naje amavuta yose nazanye zo yasuka muri iki gihugu. Asana. Hanyuma mukurikirane ibikorwa byanze. Mupama kwembeho. Naje no nazanye umuntu ndi mukuvuga ngo nzo ubagishugere nka. Ndumva warabaye muta. Mundangira ibitaro byasajya. Naje baramwe ngo muri sama abantu bazabashingirwa bazagira imanza nk'uko. Chance. Yego. Ndi hano ku bwanyu. Jeyo ndi mu bukwe ibintu bigacika nzavuga nka kujya kwa Yesu kuzo hauze umenya ko byacika ariko nabize hano mu gifaranga ndi vuga gucika arije mwogira byinshi ariko ndi mubijere neza kandi musata byoshya timbere neza je bikiza cyane zankwe musingira kana gukorera na komwe dusha arafwa havishuriza muri package zose fite igiciro kiri affordable kiciza ukuntegera indege ukanjyamisha muri hoteli hanyuma ukampa duke ni check agaceke check ukorokinga no gukorokinga ngicyumweru kimwe ukaburanyisha aho anamaze kumenya amaterme gukorokinga yewe ubwire vuba ngorokinga ya korokinga bakunzi bacu turabashimiye cyane ibiganiro cyacu nakagaruka so yatumugarura ikindi gihe ariko reka tubashimiye ko byibuze uyu munsi mumubonye abakunzi bacu nkuko mwabidusabye nguyu ari hano muri Amerika by'ukuri n'abataramusura namwe muzoje kumusura uve mu wari gusuge kumusura gusuma Arizona muracecetse ariko ko turaza na ndondo Arizona ndahagwaye baramwe ngo harashuhe cyane nkunda ahantu bashuhe ya abantu ba Arizona mureke guceceka nzabaha kasha wow biza cyane asese uzo bayifaranga imwe nzo bakasha po bagira Arizona Arizona mukomeze mwitegure Arizona Suna Sports Barrage Meni ruva we maze kwigeramo kabiri hari Ohio na Iowa izamaza kimwe gatubukino uvuga ngo Iowa iyo ngiye kwibuka Ohio iza turuki n'inyuma n'inyuma bugira ngo bibi uko bigiye guhura ya aho hombi naho na Texas nzoje mu kwa 9 ari umuntu wampaye ubukwe mu kwa 9 imana imuhumugisha ubwo zo bwamamaza iwe yampaye ubukwe amaze arandundira asante ese ko nzozigira guti zifaranga zose imana igumugisha nabandi gose muzizane izo guha umuvandimwe cyangwa izo gukora service sinyinshi ya ariko se kuko nari mbivuze tugeze ku musozo wacu reka tubashimire ibiganiro byacu nakagaruka ciao ciao hasta la vista noko ndikoza kaganiro keza cyane